byo kwizihiza umunsi mukuru w'abikiramo y'umwamikazi w'amahoro waragishwe ishuri rya Regina Pacisi ryabaye tariki ya 17 Kamena 2022. Abanyeshuri bo muri iri shuri bahamagariye ababyeyi kujya baba hafi aho kubahunga. Bagabo mutaha bujya gucya ngo murahunga abana n'urusaku ngaho baje mu biseke n'itashye utahutaza uwari ku meza karigita uwari mu cyumba karigita nuwari mu masomo akabitaho. Nk'uyu mwana zigate ese ubundi aziga ryari kubera akeneye ubufasha bwa mubyeyi. Ababyeyi biyemeje kujya bita ku bana babo bakabereka urukundo kandi bakunga ubumwe. Guhwitura ababyeyi nibwo baba bari muri byinshi, ariko icya mbere ni umwana. Aho umwana wamushyize wajya gushaka amafaranga hehe, wakwiruka nkugira ute, byagenda bite? Ariko nk'uko nigeze kubivuga, icya mbere ni umwana. Tukajya inama ngo mureke dushyire hamwe twegera abana tubereka urukundo. Niba baje mu biruhuko tugira umwanya tubagenera. Njyewe nk'ababyeyi turerera hano muri iki kigo cya Regina Pacisi, ntekereza yuko twakunga ubumwe mu muryango ku buryo nk'amakimbirane mu muryango atagakwiriye kubona abana bacu, kuko usanga akenshi na kenshi ibyo tubiba ari byo basarura, ugasanga ni byo batwaye. Ejo bakuba ku muryango nyarwanda nabo bakakora ibyo babashije kubona. Amakimbirane mu muryango ntabwo ari meza, ahubwo ntekereza ko twagakwiriye kurerera igihugu tukakirerera abana bakwiriye b'abanyarwanda kazi bafite indangagaciro zikwiye. Nanjye nitwa Profeseri Omar Munyaneza, ndi umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko, nkaba ndi umubyeyi urerera hano kuri iri shuri rya Ecole Secondaire Regina Pacisi. Abajya mu bintu bijyanye n'ubusinzi nabo bakabyirinda, n'ibindi bintu bitari byiza bizana intonganya mu ngo. Padri Jean Dodie Tuyisenge, umuyobozi w'iri shuri, yagaragaje ko bashyize imbere ubufatanye bagamije kwita ku banyeshuri bagakura buzuye. Kugira ngo wa mwana dufite mu biganza umuntu wuzuye, bidusaba ubufatanye abayobozi, abarezi, ababyeyi n'inzego zose, yaba ku nzego z'ibanze, inzego z'ubuyobozi bwite bwa Leta. Bisaba rero ubwo bufatanye, kubera ko bidufasha nyine imbaraga zose zigashyirwa kuri wa mwana kugira ngo akure kurari umuntu wuzuye. Mu izina ry'ubuyobozi bwa Leta, Marikidogo Jean Pierre, umujyanama wa guverineri w'intara y'Amajyaruguru mu by'amategeko, yasabye ababyeyi n'abarezi gukora nk'ikipe. Ababyeyi, abarezi bagomba gukora nka timu, azi timu. Umwe atanga uburezi ku ishuri, undi akabutanga mu rugo. Iyo twembi tudahuye ngo tubihuze, umwana ashobora kuzarimara tukabura aho yamugariye, niba ari ku ishuri cyangwa mu rugo. Nyiricyubahiro Musenyeri Vicente Harorimana, umushumba wa Diyoseze ya Ruhengeri, yahamagariye ababyeyi guharanira kubaka imiryango itekanye, ashima inzego zose zibaba hafi mu burezi. Turifuza ko imiryango itekanye yafasha abana bacu kuba batekanye, bigatuma biga neza bakajya mbere. Imiryango itekanye ishishikajwe n'uburere bwiza bw'abana bituma babaha ibikenewe byose kugira ngo bige neza. Ababyeyi bagira igitsure kidakangaranya, ababyeyi bazi gukosora badahutaza, bazi kugorora batavuna igufa. Ariko ababyeyi bifurize neza maze mu kuyobora abana ntibajenjeke, cyane cyane iyo babwira icyiza n'igikwiriye ntibarye iminwa, ahubwo bakabivuga batuye, bityo abana bakamenya icyo ababyeyi babifuzaho kandi bakabiha agaciro bitewe n'uburyo byavuzwe kandi bikumvikana. Ababyeyi rero dufatanyije kurera kimwe n'inzego za Leta n'izindi nzego, turabashimira uburyo mutuba hafi, kandi Diyoseze ya Ruhengeri yiteguye gukomeza gukorana namwe twese duhanira ineza y'abana bacu, twubaka igihugu, twubaka umunyarwanda mwiza ushoboye kandi ugengwa n'indangagaciro za Kinyarwanda zinogerezwa n'indangagaciro za Gikristo dukomeyeho. Kuri uwo munsi mukuru hatanzwe sakramentu ry'ugukomezwa n'iry'ukaristiya, hanatashwe ku mugaragaro inzu izagikorerwamo inama. Ishuri Regina Pacisi ni ishuri ryigenga rya Diyosezi Gatolika ya Ruhengeri.
uburifite abanyeshuri 1500 bari mu byiciro bitatu icyiciro cy'incuke amashuri abanza nayisumbuye mu cyiciro rusange byashinzwe n'abapadiri ba diyoseze ya Ruhengeri bibumbiye mu ishyirahamwe ryitwa mu rurimi rw'ikilatini Fratre in Unum Fium magambo ahinnye bivuga abavandimwe muri umwe ryatangiye gukora mu mwaka w'1986 ryitwa Ecole Française mu mwaka w'2006 ryaragijwe Bikira Mariya umwamikazi w'amahoro guhera icyo gihe ryitwa Regina Pacis bivuga umwamikazi w'amahoro.